Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Reka duhereze Imana icyubahiro turirimba umuririmbyi w'178 mu gushimisha Imana. Turaririmba igitero cya mbere n'inyikirizo yacyo. Turaririmba igitero cya mbere n'inyikirizo, dushyire Yesu hejuru, dushyire Imana yacu hejuru. Mu gitondo rero zinduka usenge, byuka usenge, fungura umunwa usenge, shyira Yesu hejuru, umucunguzi wacu niwe tubikesha. Amen. Reka turirimbe. Iyo utewe n'amakuba akomeye, ukiheba ubonye ko bicitse pe, ujye ubara iyo migisha uko ingana, erega ni myinshi yo gutangaza. Bariyo migisha nonaha Imana yakugabiye, uyibare ntusige n'umwe, erega ni myinshi yo gutangaza. Bara rero bariyo migisha nonaha, haleluya, Imana yakugabiye. Uyibare, uyibare ntusige n'umwe, erega ni myinshi yo gutangaza. Bara rero bariyo migisha nonaha Imana yakugabiye. Uyibare ntusige n'umwe, erega ni myinshi yo gutangaza. Bara rero bariyo migisha nonaha uyu munsi Imana yakugabiye. Uyibare, uyibare ntusige n'umwe, erega ni myinshi yo gutangaza. Bariyo migisha nonaha Imana yakugabiye. Uyibare ntusige n'umwe, erega ni myinshi yo gutangaza. Turagushimiye Yesu, ngushyize hejuru, umwami w'abami, uri umwami. Turazindutse mu gitondo, iyo tubaze ibyo wakoze ni byinshi, hari naho tutabibara ngo bikunde, ariko tugenda tureba ibyo wakoze mu buzima bwacu. Iki gitondo uduhaye kubaho, iki gitondo uduhaye kubyuka tuvuga, iki gitondo uduhaye umwuka ku buntu. Ugize neza, kuramuka amahoro ni wowe ubitanga. Turagushimiye mwami, nuhimbazwe, nuhimbazwe papa. Umwaka wose wagiye ugendana natwe, nuhimbazwe. Wagiye udufata amaboko, wagiye uvugana natwe, ni ibintu byinshi wakoze. Turi mu gihe cyo kubarura, turi mu gihe cyo gushima, turi mu gihe cyo kwibuka kuwagendanye natwe mwami muri uku kwezi, kuwagendanye natwe muri uyu mwaka, kuwagendanye natwe buri gitondo mwami. Ni ubuntu. Turagushimye Mana, tugusize hejuru, ni wowe Mana. Wakire gushima kwacu muri ibi, wakire indirimbo ziri mu mitima yacu, wakire iminwa, amajwi yacu ashima, wakire ibyo tuvuga mwami. Wumve ko tugushimira, wumve ko tugusize hejuru, ni wowe mwami. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Haleluya, haleluya, amen, amen. Umwami ahimbazwe, umwami ashyirwe hejuru, umwami yamamare. Ni Kristo ntama w'Imana nzima, ariho, ari muri twe, yaraje, twaramuhawe. Haleluya, haleluya. Reka dusome Zaburi ya 89 umurongo wa mbere kugera ku wa 6. Zaburi ya 89 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 6.
aba ariho dushimiramo Imana, aba ariho dusengera, dushyira umunsi wacu, duhanurira umunsi wacu dukoresheje iyi zaburi ya 89. Haravuga ngo, turava ku murongo wa mbere tugere ku wa 6, haravuga ngo indirimbo yahimbishijwe ubwenge ya Etani umunyezerayi. Nzaririmba iteka imbabazi z'Uwiteka, ab'ibihe byose nzabamenyesha umurava wawe n'akanwa kanjye, kuko navuze nti imbabazi zizakomezwa iteka, no mu ijuru bwaho uzahashimangira umurava wawe. Nasezeranye isezerano n'uwo natoranije, narahiye Dawidi umugaragu wanjye nti nzashimangira urubyaro rwawe iteka, intebe yawe y'ubwami nzayikomeza ukageza ibihe byose. Uwiteka, ijuru rizashima ibitangaza byawe, umurava wawe uzashimirwa mu iteraniro ry'abera. Amen, amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Iyi zaburi ni zaburi irimo gushima imbabazi z'Imana, ni zaburi irimo gushima imirimo Imana yakoze, ni zaburi irimo kwibuka Uwiteka wabanye natwe, Uwiteka wasezeranije agasohoza, urimo kwibuka amasezerano Uwiteka yagiye asohoza, kwibuka ko Imana itaturengeye twenyine gusa, ahubwo yarengeye n'urubyaro rwacu, yarengeye n'abo duvukana, yarengeye n'abadukomokaho, yarengeye n'aho tuvuka, yarengeye twebwe n'ibyacu n'abacu. Haleluya. Noneho ibyo byose wamara kubikusanya, ugahaguruka ugashima ibitangaza by'Imana, ugahaguruka ugashima umurava w'Imana, tugahaguruka tugashima mu iteraniro ry'abera, tugatanga ubuhamya bw'iby'Imana yakoze, tukavuga ubuhamya bw'aho Imana yadusanze, ibyo yakoze, aho itugejeje, tugahamya gukomera kw'Imana yacu, kuko Imana yacu irakora, ni Imana ishobora byose. Elishadayi, Elishadayi, nta na kimwe kimunanira. Haleluya, haleluya. Ndamushimiye umwami. Reka rero iki gitondo cyangwa se uyu munsi wicare urebe ukuntu Imana yatugiriye imbabazi, ushima Imana. Umwaka urashize, reba mu buzima bwawe, tangira utondeke, tangira wicare, wibuke buri kwezi, ushime, usenge ushime, wibuke ukuntu Imana yagendanye nawe mu kwa mbere, mu kwa kabiri, ugende ushime, ukore amasengesho yo gushima Imana, naho waba ufite ibindi ugisengera, ariko reka twicare dushima Imana, reka twicare tubanza dushima Imana, niba hari n'icyo tukibwira Imana, niba kuko turacyakeneye n'ubundi ko Imana ikora ndetse cyane mu buzima bwacu, kandi n'ubundi Imana iri gukora, iracyakomeje gukora, ntirahagarara, iracyakomeje gukora ndetse cyane ku buzima bwacu. Turashima umwami. Nyemerera uririmbe ngo nzaririmba iteka imbabazi zawe, ririmba imbabazi z'Imana, ndirimba imbabazi z'Imana, ab'ibihe byose nzabamenyesha umurava wawe n'akanwa kanjye. Ni ukuvuga ngo dufungura umunwa wacu buri gitondo tugashima Imana, dufungura umunwa wacu tukibuka aho Imana ituvanye, aho Imana itugejeje mu buzima bwacu, ibyo yakoze. Noneho rero ubu ngubu byo ni agahebuzo. Umwaka urashize, turi kugera ku mpera, ku musozo w'umwaka, turi kugera ku musozo w'ukwezi kwa 12 gusoza umwaka 2024. Ubu ni ubuntu. Hari benshi bagiye, hari benshi batakiriho, hari ibintu Imana yadusimbukije, hari ahantu henshi Imana yakoze iby'imbaraga. Umunsi ku munsi twagiye tubona ubuntu bw'Imana, n'ubu kandi tukibibona turashima Imana. Nagira ngo nkwibutse kongera kubarura nk'uko indirimbo ibivuze, n'iyi zaburi kuri 6 nahakunze baravuga ngo Uwiteka, ijuru rizashima ibitangaza byawe, umurava wawe uzashimirwa mu iteraniro ry'abera. Tugahagarara muri bene data, tugahamya gukomera kw'Imana. Haleluya. Kandi tukibuka ko Imana ntiyakoze ku buzima bwacu gusa, yakoze no mu bacu n'ibyacu hose. Uwiteka yagiye yitamurura. Reka dusenge Imana. Papa, turagushimiye uyu munsi, twanditseho amashimwe, twanditseho ngo shimwa kubw'imbabazi utugirira umunsi ku munsi. Mwami,
ibyaha byacu byo ni byinshi, ariko ugenda utugirira imbabazi, ugenda utwoza amaraso ya Yesu. Turashima Yesu, we wamenye amaraso yawe ku bwacu tukabona imbabazi, tukayiyuhagiza, tukaba tuyafite tukayiyuhagiza umunsi ku munsi, bigatuma twezwe, bigatuma dutunganywa. Ushimwe kubw'umurava wawe wakoresheje ku buzima bwacu, ushimwe kubw'umurava wawe ugenda ushyiraho buri gitondo, ukaduha ubuntu, tugasanga tukiriho, tugasanga tugihumeka. Ushimwe mwami, ushimwe kuko uri Imana isohoza amasezerano, ushimwe kubwo abo wasohoreje amasezerano, ushimwe kuko uri Imana itabeshya. Ijambo ryavuze ngo warahiye Dawidi umugaragu wawe, erega ni twebwe, Dawidi ntakiriho, ni twebwe wasezeranije ugenda usohoza, ni twebwe ibyo uri gukora ni byinshi, ni twebwe ibyo wagiye uvugana natwe, ni twebwe hari n'abakirindiriye, n'ubundi uracyakora mwami. Shimwa kuko uri Imana y'amasezerano. Haleluya, haleluya. Uri Imana idahinduka, uri Imana nziza, imirimo yawe n'ibitangaza byawe, uri Imana ikora ibigaragara n'ibitagaragara. Umurava wawe mwami, turagushima umurava wakoresheje ku buzima bwacu. Uyu munsi turiho n'imbabazi zawe n'ineza yawe, uhabwe icyubahiro mwami. Kuri uyu munsi twanditseho amashimwe. Ushimwe Adonai, ushimwe Elohimu, ushimwe Elishadai. Kuri uyu munsi twanditseho ngo shima nyiribihe, shima gitare cy'amahanga, shima ko waduhaye Yesu, shima ko Yesu wamuduhaye akaza kuducungura, Yesu shima ko watwemeye, Yesu shimwa kubw'uyu munsi. Ushimwe imirimo yawe byugambire kudukorera, ushimwe mwami. Haleluya, shimwa gitare none n'iteka ryose. Tugusize hejuru ni wowe Mana, tugusize hejuru ni wowe Mukiza. Ineza yawe igumye yamamare mu buzima bwacu. Kuri uyu munsi, buri saha y'uyu munsi yandikweho amashimwe, wandike ko tugushimira Mana, wagize neza. Urakoze Yesu, twakiriye ubuntu bw'uyu munsi, twakiriye ineza yawe, twakiriye gukora kwawe, twakiriye mwami ibyo wagambiriye gusa aba ari byo biba. Turasenze Papa, ibyo utasizeho kuri uyu munsi biveho. Dufunze inzira zose z'umwanzi, dusutsemo amaraso ya Yesu mu izina rya Yesu. Ibyo Satani n'abantu ibyo bagambira byose bikurweho n'amaraso yawe. Turavuze ngo tegeka byose birakumvira uyu munsi, kandi wumve gushima kwacu, wakira amashimwe yacu ari mu mitima yacu, aho tubasha kuvuga n'umuntu utwumve. Urakoze mwami, none n'iteka ryose. Amen. Shalom shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Umunsi mwiza, ntibibagirwe gukora subscribe na share. Umunsi mwiza.